nkuko mubibona rero turi kumwe na bamwe mu bafana b'ikipe ya PFC na bafana b'Imena bayowe no bita munyaneza Jacques Rujugira. Rujugira international ungeni ni kama nyumbani. Sinzi sinzi hano murari ufite hano ikuye ariko se ntabwo ufite bwa piramide koko tutabeshye. Ikipe yange ihagaze uburyo natsinze ikipe ya Zamu buri wese ku mutima we kubadakunda aperi baducira akaruru tega nka yandirimbo ya Theo. Twabonye ko dufite ikipe nziza dufite ubuyobozi bwiza abafana ba APR bose abagiye baragarutse rero kuri wa gatandatu ni Dawidi na Goliyati. Twe turi Dawidi yazunguje umuhumetso atera rimwe natwe niko tuzatera bitungure benshi imbebe zaba yari ipusi. Ariko Sarupo waje gushaka ibyishimo mu kipe ya PFC wari wabibonye we banzu ndebe urabona byishimo mfite nambaye neza kwe nyine urabona byishimo mfite ngiye cyo nakubwira cyo nkivaho navuye havuge ni munzovi tuye nagari honye tuye Yesu yaranyimuye nagari honye uva mugerekanye zo mfite itoto aya mfite imyaka 15 kubera iki iri ufite ibyishimo uruhuru rarekura wa gatandatu rujuje ufite umukino ukomeye piramide mu kanya gatimaze gukora imyitozo ngira ngo ayibone neri zakora ntabwo ufite uri umunyamakuru ufite experience urebyo umupira igihe kirekire umupira wa Afrika numwe bigatandukanira ku kantu gato gato kandi ako kantu gato ndizera neza ko APR iri mu ma equipe muri East Africa cyangwa muri Afrika ashobora kugura umukinnyi wese ushobora guhereza umukinnyi ugiye mu kibuga icyo yifuza umukinnyi nawe akaguha umusaruro. Mwimbwira ngo piramide byabaye byarabaye twaratsinzwe nta nubwo bizagaruka sibyo tujye turi kureba umukino w'imbere turi gukina n'ama equipe yasohokeye ibihugu ntabwo turi gukina n'ama equipe yo mu turere yo mu ntara no kuvuga ngo bivuge neza bundi abanyeshuri nibo babivugaga nta munyeshuri ureba inyuma umunyeshuri ari imbere ibyo byabaye ngo bya piramide byabaye ibyo byararangiye turi kureba ibiri imbere twe turareba hanga ku wa gatandatu turi mu rugo kuri stade mukuru w'igihugu yatwihereye stade Amahoro icyo nakubwira cyo dufite umukinnyi wese hano umukinnyi umwe ku wundi muri APR nta kipe atabaza muri kano karere guha urugero nkubwira umukinnyi akora umuntu wamwicaza ninde ninde akwicaza Dawuda mfite abakinnyi baramputi babajije Korode baramubwira ati ni gute wowe ukina hano muri Afurika ni imvubuka ni imvubuka twe turi ikipe imaze igihe turi ikipe ifite abafana benshi bitandukanye na piramide ifite abafana uyifite barindwi hanyuma tugana ku musozo tangaza dufashe rujya tubwire ni bingahe azatsinda kuri uyu wa gatandatu ni bingahe na Yesu n'ijuru waremye isi n'ijuru ukareme bituyeho byose kuri uyu wa gatandatu ntabwo bamfite icyizere ndagifite ni bitego bitatu kuri bingahe sinzi ngenze ko ari bitatu bigomba kujyamo kandi zamurya Pavel inzira kwinjiramo igitego biragoye ngiye manze ntarajya kumora ibitego nakubwira ngo numvisha ari bakoze amagurupe niki icyo nakubwira nubundi wasebye nagaseba rimwe bazaze bengere basebe kuri azamu urabona abonye hariya batashye bavuga ati ibi ni ibikipe tubonye ese ni APR hahindutse iki nta kiki cyahindutse ikipe ya APR yabowe neza abakinnyi bari mu mwuka mwiza staff imeze neza bitandukanye n'andi makipe wumvamo akavuyo n'iki n'iki ni ikipe iri ku murongo imeze nka Real Madrid icyo nakubwira rero abashaka kuzaza gushyira ikipe yasohokeye igihugu muzaze abashaka kuzaza bafana iyo kipe ya piramide bazaze nge nanasaba ko azaza umwe umwe mu rugo kugira ngo azatahe abwira ati ibyo mboneye ku mahoro ikipe mbonye ni Club Giant kwe bingahe ko byagenda kose ngende kubona ibitego bitatu sinzi uko bizagenda iwabo sinzi uko bizagenda hangaha ibitatu